Ni ura ni kwa Seidu. Kwa Seidu. Hanyuma ubwo ve ufite uturongo tubiri, akajya iburyo. Akajya ibumoso. Akajya iburyo. Fatanya V ebyiri, ubundi nibyo wabwira. Akajya Nyine- V ebyiri, imwe icuritse n'ireba hejuru. Ego, ubwo Iyo losange. nege kwanza gusobanura nyine, ubwo iyo ireba hasi, hasi hambere hayo ni Dawuda. Abagana mu mpande rero. Hanyuma umwe ni Ruboneka, undi ni uwo bita Richmond Lamptey. Ni abamediyateri bombi basatira. Ruboneka murabizi neza cyane ko guca mu mpande ni ibintu Rigana aragira ati ngo cyane. Bayita ingirwamwashi, ngo banza ariko bayita Ingirwamwashi. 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 Mu Kinyarwanda cyiza. Ruboneka na Tarik na Richmond Lamptey basa n'abaca mu mpande, ariko bari hagati mu kibuga, turabyumvikanaho. Ni amediyateri ameze gute? Basatira bombi. Ruboneka urabizi ko gusatira bikunda cyane. Kuri noneho ku gasongero ka ya V icuramye, ubwo ni nyuma gato y'abataka bagomba kuba ari babiri. Aho twakwita ku 10. Yego, ku 10 niho hazaba hakina uwitwa Mamadou Lamine Ba yisanzuye. Losange iruzuye, turi kumwe? Losange ruzuye. Iyo ukinye 4-4-2 losange, nta bawinga ukenera. Icyakora rero arafata uwitwa Victor Mbaoma n'uwitwa Mamadou Sy abatereka imbere. Azamu iratashye, singiye kukubeshya, ibintu birasobanutse pe, azamu iragiye Icyo rwose. ni cyo gitekerezo cy'umutoza w'ikipe yitwa APRFC. Abafana mushyire hasi kuri YouTube. Abafana barahari ni Aba 11. benshi cyane. Ni ubwa mbere muzaba mwabonye, ni système ya APR mutigeze mubona ikinisha abataka babiri n'abadiyateri bane, ariko bane barimo batatu bagera basatira. Turajyana? Porofeseri Darikonovic. Darikonovic. Ni ukuvuga ngo iyi bayita diamond, azakina diamond. Urumva? Azakina diamond. Umuntu bita Seninga niwe wajya guyimbwira. No. Mutoza Musanze FC ati ndakina 4-4-2 diamond. Iyi bayita diamond. Diamond. Iyi bayita diamond. Baba we. Ikizaba gisigara ni ukuvuga ngo mu buryo bw'igitekerezo, physionomie y'umukino irumvikana ko ishobora kuba yakwitwara neza. Haba hasigaye noneho no kuvuga ngo animation ya système iraza gukunda. Ni ukuvuga ngo mu gitekerezo n'uburyo bw'igishushanyo Animation rero, umva iyi match itagira Tujya muri animation rero. Abanyamupira bakubwira ngo approche y'iyi match izaba ari iyihe? Umva rero, match itagira abawinga ukuntu bakina. Uwitwa Niyo Mugabo Claude, yaba ni umugaragu ujya yita ngo ni ama overlap sasa none. Uwitwa Niyo Mugabo Claude n'uwitwa Byiringiro Gilbert koverlapinga uruhande rwose. Ni ukuvuga ngo couloir ziba ari izabo. Cyane. Kuba ari izabo, kuzimaximiza mpaka kugera imbere hafi y'urubuga rwa None se mugaragu, none se mugaragu? Tugiye rero mu buryo Ni ukuvuga ngo APR ejo kuwa gatandatu ni APR izaba yataka. APR uburyo Ukurikije bw'imikinire. iyi système. Ino système irataka noneho. Wa mugani wa neza ko Uburyo- urumva ko gatandatu ari kera. Umva rero ukuntu bimeze. Niwumva Axel, niwumva ko Dawuda ari wabo umudefanseri wa umu sit back uba ari umwe, nuvuga ngo ikipe igiye gukina icyitwa high line defense, gukina ugakinira mu kibuga cya adversaire. Cyane. Niho haba abakinnyi benshi, présence y'abakinnyi benshi kuruta uko wowe tuza kukubona iwe wakiniye. Ibyo rero bivuga ngo haba hasigaye kumenya ngo ese aba bakinnyi yashyizemo na ikipe bagiye guhura barabishobora, barabyumva koko ikipe baza kwikinisha? Plan y'umutoza ngo ni ugutsinda igitego, kwishyura igitego mu minota 15 ya mbere. Ikipe ya Azam rero twabonye, Azam rero uvuga ngo ni ikipe icya mbere cyo ifite médiane iri compact, irafunze. Cyane. Muri médiane ya Azam gushakiramo inzira biragoye, kuvuga ngo inzira nyinshi ziboneka ziciye mu mpande. So bisaba rero, bisaba iki hano? Bisaba ko Richmond Lamptey, uwitwa Dauda ndetse n'uwitwa Ruboneka bose baza gukora bya bintu byo kubaka utuzu, cyangwa se babyita riboso muri football Riboso. igezweho. Ni ukuvuga ngo iyo riboso Agasambusa. Agasambusa, ako kazu ko hagati. Ni ukuvuga ngo ako kazu kukubaka biba bivuga iki? Niba Dauda, icya mbere, ballon ziva inyuma iyo wakiriye système ntabwo zigomba kugenda mu kirere, ntabwo ugomba gukora imipira yo mu kirere, ama airballs. Ni ukuvuga ngo ballon igomba gutangira ku muzamu, akayikina n'umudefanseri umwe, umudefanseri umwe akayinyuza kuri Dawuda. Niba Dawuda bamufashe, Ruboneka akaba yaje. Lorenzo. Iyo système niko ibayanima. Iyo utangije, iyo wakinnye Ibi bintu gutya uzanye mu mujyi wa Kigali. ukawujugunya, ahangaha système irapfa. Cyane. Ruvuga ngo Ni ubwa mbere ako kazu nabona rero amakuru muri APR, umuntu akampa amakuru nkavuga ngo urakoze, ndanyuzwe. Umuntu wambaye amakuru iyi ari hafi système y'umutoza, ni ubwa mbere nahabwa iyi amakuru muri système APR, uburekinze ndaryohewe. iyi ngo ugire Imana. Azamu nyine ntibabe babyumva. None Azamu yatwitinga mu Kinyarwanda ukabona. Uhemukiye APR. Ko nabivuze mu Giswahili? Aho ibyo biroroshye. Niba hari ikipe ya mbere yagize ibyitso, Keretse abo rero ntibabijyana. yagize ibyitso na za maneko Ni ukuvuga ngo na Azamu. Yaje urumva cyagiye ikina na Rayon, yanabasize hano kugira ngo ubimenye. Ahubwo n'imyitozo ya APR y'uyu munsi, kamera za stade bazikureho kuko Azamu ifite maneko kuko nyinshi. ibyitso bya panu maneko za Azamu zapanuye inguni zose. Mutumye rero. Imyitozo y'uyu munsi mukina système muzakoresha kuwa gatandatu, abantu bo muri APR mwitonde cyane kuko ibyitso bya panuwe. Kandi uyu munsi abafana bemerewe. Abafana muraza, abafana mubwira bemerewe, nyine. batumiwe uyu munsi. Abafana batumiwe. Umufana wa APR wifuza kureba iyo système Lorenzo avuze. Reka, système no munsi wayibona se? No munsi niwo mapu gusa. Umutoza yereka. Saa 12 ku mahoro, abafana wa APR bajya kureba Uno munsi ikipe yanyu. Iyi ni message igenewe abantu bagenda bavuga ngo Lorenzo, ngo amakuru yo muri APR abona ngo barayamwibye, bagize ute, arankunda cyane, ikuru baba barisunika. Aba we ndaryohewe. Abafana ba APR rero, Mobilisation. niba koko Rujugiro munyanyandikira ngo bagiye guca agahigo kuza ngo stade Amahoro. Hariya Rujugiro yavuze ngo azagurira abafana bangahe amatike? Rujugiro. Cyangwa hano yabivuze. Na Rujugiro yarabivuze ejo bundi, nawe yarabiye ejo Yes, saa ngira ngo kumi ni n'ebyiri ejo. bane ku Mahoro kugira ngo ndebe abafana ba APR koko niba kuko bazaza kuwa gatandatu. Ndabibonera ku Mahoro uburyo bari bwinjire mu Mahoro bareba imyitozo. Stade Amahoro murajyayo ku myitozo. Kugira ngo mutangire mwereke ikipe koko kuwa gatandatu Ko muzayikubita. muzaba muhari, ni ikimenyetso Mugakubita muri mukuzura. Oya, mobilisation bari Kuko kuyikora neza iki binyuze muri umuyobozi wabo w'abafana, Fande Kabagambe. Retired Colonel Kabagambe. Sha, bari gukora mobilisation Azamu neza, urabona yaguze, Azamu imanukanye jezi 3000, jezi zo guha abafana. Bagiye kubukinga amatike ibihande Zo guha bingana abafana nibura ba Rayon. Yego, byo kwicaramo nibura abafana 3000, amabendera, jezi ya original y'ubururu nziza cyane. Afite jezi nziza. Bwa bururu bwabo bwererutse, urumva, n'amabendera n'akanyenyeri. Bazafite umuntu ugenda ubasavinga amajuisi buri kanya, buri kanya, buri kanya. Amajwi Ibintu yabo n'ubundi. uzabonera muri stade Amahoro, ibaza aba Rayon bicaye 3000 bicaye ahantu hamwe bafite banderole ya Azamu. Ese mu Mahoro Aba Rayon ngo bagiye kuri Azamu iriya hejuru Mu Mahoro bizaba ngombwa gushaka ko imyenda. Bizaba ngombwa ko tuhagera kare tukanaharira. Ahubwo ubona se umuntu yabona mélange mu Mahoro? Aha ni hariya mu Migina. Akavange se. Ni akareti ko kwa Makerere. Hari muri iyi minota mike dusigaranye, Ruvuyanga, muri aya masegonda, journée ngo ya gatatu ya shampiyona y'u Rwanda, abanyamahanga ngo bazaba babaye umunani. Oya se. Mbere gato ya international break. Nyuma y'iyo nkuru nayo navuga ngenda atashye. Ayo makuru reka tujye kuyakurikirana, ni umuntu yampaye. Uramutse uvuze indi nkuru nyuma y'iyo, ujya umpa amakuru yizewe. Ntabwo nazongera kwicarana Reka njye nawe. kuyacukumbura neza. Kandi baha umugisha. Ejo tuzareba uburyo dutumira abantu bo mu matike. Ejo twamanura saa 8 ariko. Ejo tuzamanura Kuwa nabo matike. gatandatu ni Jangwani Hashimu Ibwe. Ibya Rayon n'Amagaju turakomeza kugenda tuyabwira ku mbuga nkoranyambaga za Radiyo Rwanda igihe match izabera, ko ntiturabimenya niba ari saa 9, niba ari saa 12 ejo. Muri.